Ba nyakubahwa bayobozi b'igihugu cyacu, namwe mwese muri hano, mbashimiye umwanya mpawe kugira ngo mbagezeho ubuhamya bw'uko narokotse Jenoside yakorewe Abatutsi. Yewe, ubagezaho ubuhamya nitwa Liliane Murangwayire, nkomoka mu Karere ka Bugesera, Umurenge wa Ntarama, Akagari ka Kanzenze, Umudugudu wa Karumuna. Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994 yabaye mfite imyaka 12. Mvuka mu muryango w'abana 10, hamwe na papa na mama twari tugize umuryango w'abantu 12. Jenoside yakorewe Abatutsi yadusize turi batatu, nkaba narasigaye ari njye mukuru. Munyemerere ubuhamya bwanjye buhere mbere y'1994, ngize imyaka 4, hari mu 1986. Iwacu banyohereje kurererwa kwa nyogokuru mu cyahoze ari Komine Shyorongi, Segiteri Nzove, ubu ni mu Karere ka Nyarugenge, Umurenge wa Kanyinya. Ndibuka ko nubwo nari umwana ariko byose ndabyibuka. Ndibuka ko umunsi wa mbere ngezeyo twaraye twihishe mu bihuru baduhiga ngo batwice. Ntabwo byabaye uwo munsi gusa, kuko iminsi yakurikiyeho inshuro twararaga mu rugo ntabwo zarenzaga 2 mu cyumweru. Kenshi twabaga twihishe, twahigwaga n'abaturanyi bacu. Naje kubaza nyogokuru impamvu baduhiga ngo batwice, ambwira ko ari uko turi Abatutsi. Nta tegeko ryabagaho ryabahanaga, nta n'uwo kuregera twari dufite. Kandi naje kumenya ko icyatizaga umurindi abo baturanyi bacu b'aho ngaho, hari hatuye umunyamabanga mukuru wa Muvoma witwaga Habimana Bonaventure. Byarakomeje. Ndibuka nanone mu 1992 nari ndi muri primaire, umwana twiganaga witwaga Nyirahabimana yaranyitegereje arambwira ngo: "Ubwo nturi Umututsi?" Ndamubwira nti: "Hoya, ntabwo ndiwe." Nari naramenye ko kuba Umututsi ari icyaha. Arambwira ngo: "Nta Muhutu ugira amazuru ameze gutyo." Kuva icyo gihe hari imvugo zari ziriho icyo gihe zavuga ko Umuhutu nyawe agomba kuba afite byibure amazuru ajyamo intoki ebyiri. Natangiye kugenda nakweduye amazuru, byaba ngombwa nkajya mpimamo intoki zanjye kugira ngo batabona ko ndi Umututsi. Ndibuka kandi nanone muri 92 nari naratashye iwacu mu biruhuko mu Bugesera. Igihe cyo gusubira ku ishuri kigeze, hari haramaze kujyaho itegeko rivuga ko nta muntu wemerewe gutega imodoka adafite urwandiko rw'inzira cyangwa se laissez-passer uyu munsi dukoresha tujya mu bihugu by'amahanga. Icyo gihe yakoreshwaga umuntu ava mu karere ajya mu kandi. Hageze rero ko papa nsubiza ku ishuri, ntabwo twari kubasha gutega imodoka tudafite urwandiko rw'inzira. Yaranyitwaje ajya kuri komine kunsabira urwandiko rw'inzira. Tugezeyo aho kugira ngo baruduhe, babwiye abapolisi ngo nimugifate mu gifunge. Baramusohokanye, nanjye musohoka impande, ngenda mufashe ipantaro. Tugeze ku muryango wa kasho, baravuga ngo: "Ntabwo tugifungana n'iki cyana cyacyo, nimukirekure gitahe." Twari twarabaye ibintu, ntabwo twari abantu. Twatashye nta kintu baduhaye. Icyo gihe navuye mu Bugesera n'amaguru, njya i Shyorongi n'amaguru. Byarakomeje. Nanone ikindi nibuka mu 1992, ndibuka ko hari igihe papa baje kumutwara abasirikare, bamujyana aho babaga, baramukubita bamugira intere. Ibyo byose byari gukomeza kudutoteza. Mu 1993 nari nkiri kwa nyogokuru, bya bitero byazaga noneho byaraje, hari mu kwezi kwa gatandatu. Baradusenyera inzu, barayisenya uwo munsi, bayishyira hasi, amatungo barayarya, ibintu barasahura. Ubwo twari twihishe n'ubundi, ariko icyo gihe baratuvumbuye, baratwirukankana, ariko tugira amahirwe ntibadufata, bahita basubirayo bajya gukora ibyo mbanze kubabwira. Urugo rwa nyogokuru rwabaye itongo gutyo. Nahise nkomariza iwacu mu Bugesera, njya kubayo. Ntabwo byatinze, itariki 7 z'ukwezi kwa 4 1994 yarageze. Ndibuka ko twari twaraye dutaramye n'umuryango mugari, tunezerewe nta kibazo, ariko mu rukerera rwo ku itariki 7 mama afunguye radiyo yumva harimo musique classique yakurikirwaga n'itangazo rivuga ngo umukuru w'igihugu yitabye Imana kandi nta muntu wemerewe gusohoka mu rugo. Twese twahise dukanguka aho twari turi, ko twarabyumvise, ubwoba buradutaha, turatitira, nta amaguru ntiyafataga hasi, umubiri waratitiraga buri wese aho yari ari, dutegereza ikiri bukurikire. Umunsi bwarije buracya, ku itariki ya 8 saa 5 z'amanywa nibwo igitero cyaje mu rugo, buri wese yirukanse ukwe. Ariko mukuru wanjye wari uhetse umwana we nakurikiraga n'umwana wonkaga, bo bahise babica, ndetse na murumuna wanjye wankurikiraga baramutemye, ariko ntabwo yapfuye. Ubwo njyewe nirukanse ngana ahantu hari ifamu y'umugabo witwaga Secyavu, yari umucuruzi, we ntabwo yahigwaga, twari tumenyereye ko yari inshuti y'iwacu. Njye rero nirutse nganayo, cyakora ngezemo nahuriyemo na papa na mama na bakuru banjye babiri n'umwana wari ucutse. Ako kanya tukihagera, abakozi bakorera uwo mugabo mu ifamu bahise bamubwira ko abasirikare bamenye ko hari abantu bahahungiye, ko bagiye kuza kuhabicira. Uwo mugabo yahise adushyira mu modoka, adukura mu Karumuna atujyana i Nyamata. Mu Karumuna habaga interahamwe nyinshi cyane. Turagenda tugeze hariya urenzera Paris Nyamata, utaragera Nyamata mu mujyi, hari agashyamba hafi y'ibitaro bya DPR, arahagarara aratubwira ngo ntabwo azi uko imbere bimeze, ngo nitwihangane tuviremo aho turebe uko twagera ku kiliziya. Arakata asubirayo. Papa rero yaravuze ati n'ubundi imbere nyine ntabwo tuzi uko hameze, kadusubire inyuma. Twasubiye aho bita kuri arete, niho nyogokuru bari baramwimuriye, tujyayo. Ndibuka ko akimbona yambwiye ati wowe ntaho uzajya, uza wo kubara inkuru. Twaraye aho ngaho, ngo turi kumwe nk'umuryango nk'uko nababwiye, twahagurutse tuhasanze nyogokuru na marume Musonera n'umwana wa marume n'undi musaza wahabaga, turaye aho. Bukeye mu gitondo, ubwo bibaye ku itariki 9, ku itariki 9 papa amenya ko abandi batutsi b'aho ngaho bose bahungiye mu ishyamba ry'i Kayumba, ati natwe reka dusanga abandi. Turagenda tugera i Kayumba dusanga hari impunzi nyinshi cyane. Papa arahitegereza ati aha ngaha ntabwo twahaguma. Byari bimaze kuba nka saa 4, saa 3.